bitandukanye biri hano byateye inkunga iki gitaramo. Ni igitaramo kigomba kuba tariki 8 z'ukwezi kwa gatandatu 2024 muri Camp Kigali. Azaba harimo Maria Yohana azafasha Cyusa Ruti Jowe ndetse n'Inganzo Ngari. So mu gutangira press conference yacu, reka dusabe Cyusa Ibrahim kugira ngo adutangirize iyi press conference n'impamvu ya konseri ndetse n'icyo avuga kuri konseri igomba kuba tariki 8 z'ukwezi kwa gatandatu. Thank you. Muraho ndishimye kuba ndi hano kandi nkaba mbabona hano. Nshimishijwe n'uburyo mpeje iteka, nkaba ngiye gukora igitaramo cyanjye cya mbere nkanjye nk'umuhanzi. Ndashimira cyane abafatanyabikorwa, buri wese yaranyumvise mugejejeho igihe cyo gukora igitaramo mwantenga mu bitugu. Ndashimira cyane Muyoboke ni we wambwiye ijambo rya mbere cyo dukore konseri, atuma nanjye nkanguka ndavuga nti wa mugani igihe kirageze yuko nkora konseri yanjye. Ndamushimira cyane. Ndashimira Fiacre nawe, turabana, turahorana, turagendana. Atari bo ntabwo nari kubasha gukora igitaramo, atari bo ntabwo nari kubasha kwaguka bigeze hano. Mwese ndabashimira abanyamakuru, ndashimira abaproducer bankoreye indirimbo bo Pastapi, Gwiza, abo bose nibo batumye mwumva ibihangano byanjye, bashyira impano yanjye mukayumva mukayikunda tukayisangiza abanyarwanda. Rero ndishimye kuba ngiye gukora igitaramo cya mbere tariki 8 z'ukwa gatandatu, igitaramo ntashidikanya yuko kigomba kuba ari cyiza kandi kizaba kirimo uburyohe bwa gakondo. Murakoze mwakanyuma. Arakoze cyane Cyusa Ibrahim, kubera ko yashimiye Alex manager kuba ariwe wamuhaye icyo gitekerezo, hari impamvu yamuhaze kubaza wenda Cyusa ndetse n'abandi bari hano, kubera iki watekereje ko Cyusa kuri iyi gitaramo muri uku kwezi kwa gatandatu? Bavuga ngo nabitekereje kubera iki, muri pasolo Cyusa n'inshuti yanjye Cyusa namumenye yiga muri kaminuza ya Butare, abyina Nyamibwa aza kuza mu Nganzo Ngari aza gukora kariyeri solo, utangiye gukora kariyeri solo yagiye kuririmba kuri miliyoni kuri Van Vegas, naho ngashimira namwe abafatanyabikorwa na none kuko nawe ari ibintu igihe kirekire najyaga njyayo kumubona abona ukuntu apafumira n'abantu bahari. Bukeye ndamubwira ngo ngiye kuri Big Mama Hotel utangiye kuririmba ku giti cyawe kuko abafana bamaze kubabona, yarabikurikije kandi biramuhira. Ariko asigara asohora abagenzi nanjye mbona ntabwo bihagije akwiye gukora igitaramo bye kuko inzima zari zimaze kuba nyinshi. Ndetse nuko nguko naje kumubwira reka dukore igitaramo cyawe kuko abafana wari bafite bakaba barahari, dutangire urugendo nawe rw'abandi bahanzi. Uri muhanzi kugira ngo abe umuhanzi mukuru twe tuba muri za management z'abahanzi, ni uko agomba kuba afite albumu iri hanze abantu babona. Muzareba kenshi iyo umuntu agiye kumuhanzi agiye kuvuga ibintu bye ahera ku marubumu ye afite. Gukora igitaramo na cya albumu ye ni ukugaragaza yuko nawe yaguze, urabi nko kuvuga yuko yimpariye n'umuziki niko agiye mbifata kuko yatangiye mu bintu bikora. So yarabitangaza nk'uko mwagiye muhura nawe kenshi mu ndirimbo z'uko zikora bamwitabaza mu bitaramo bitandukanye. Ariko igitekerezo maze kugira cyane ni igitaramo yakoze cya East African Patrimony na kibuka cya gakondo cyabereye kuri Arena de Karema, wabo Repubulika yagize mu gutere cyaje kutageza kuri umupatano wanjye dukorana mu kazi ka buri munsi ariwe Fiacre. So turamugenzo mu gitaramo ariko tugikore. So nanjye mbashimira rero kw'itangazamakuru ukuntu nagiye mbona mwakiriye amaze gushyira hanze posta yuko igitaramo kigiye kuba. Mwarakoze cyane, bari bashimiye n'abahanzi muri rusange ba yahamagaye ngo bamufashe, yaba ari Inganzo Ngari yabyinnyemo, yaba ari
Chris ni umuhanzi kazi kugira ngo muze araza kumubaho ni umuproducer umuhanzi kazi mwiza wize umuziki ukora umuziki hari na Ruth Joel abo ni abahanzi bagiye bagerageza kugira ngo bamufashe ariko ibyo ngibyo none byaje kuva kuki afite indirimbo yitwa Megamo indirimbo yakoze 2019 indirimbo nayo ikunda ku giti cyanjye indirimbo araza kuyisobanura indirimbo yavugaga umukuru w'igihugu yavugaga His Excellence niwe yaririmbaga niwe yavugaga indirimbo ko igenda itsinda yabaye nkaho Mourinho akorwa ati niko abantu bayikundaga yabagiye kuririmba ahantu bakayimusaba nabaga mbere bakorwaga akishyira hamwe nawe biba ngombwa yuko no kubera ikino ndirimbo utayitsura rukumu ndetse ukayitura na nyirayo n'abanyarwanda muri rusange bakabimenya wenda batari bazi Migabo nigeze kubabwira mu gitondo toroza gusobanura Migabo araza kubibabwira naho ngaho njye naje kugira igitekerezo ndetse cyaguse kugira ngo Migabo indirimbo yitwa Migabo ijye hanze n'abandi batari bazi uwo yavugaga bamuvuge kugira ngo mbanabize ko tugiye kwinjira mu bihe byiza bya Migabo reka tunate ubutwaribwe n'ineza yagiriye u Rwanda murakoze cyane arakoze cyane Alex Manager thank you so much twihuse cyane kugira ngo tuze gukoresha umwanya wacu neza twagira ubuntu bw'uko abahanzi bagomba gufasha cyose bamaze kuhagera barahari wenda Maria Yohana we ntagahara ariko ndi kubona Chris Nate arahari ikona ndetse anarutisha well ni ikibazo kimwe wenda muraza guherekanya mikoro kugira ngo mugisubize ndetse n'itangazo no kumwenda hari ibibazo bari buze kubabaza muri yumva gute gufasha umuvandimwe kuri konseri ye ku gitaramo cye kuko Alex yamuhaye igitekerezo yarangiza kumva ko agomba kubitabaza kugira ngo igitaramo cye kigende neza Chris Nate kuze cyane nje ndumva nishimye cyane kuba nzafatanya n'umuvandimwe kuririmba mu gitaramo cye kubera ko nkekananjye yampaye amahirwe akomeye yo kuba ni amahirwe akomeye kuba nzaririmba mu gitaramo cye kandi ndi mu bantu nanjye bazatuma kiba cyiza cyane so ni iby'agaciro cyane ndabimushimira kimwe na Alex Manager we hafi yake so nanjye nashimangira ibyo yavuze ko tuzizaga ku kiciro kizaba cyiza cyane murakoze ndishimye cyane kuba ndi mu gitaramo cya Cyusa ni byiza gusapotinga abantu duhuje ubutore ndabikunda ni byiza sinabwo bwa mbere sinabwo bwa nyuma tuzahora ni bwo butore mama urwa gasawa Scovia fashion nje wanshize inyuma y'amacupa n'indabo ndaza guhaguruka murakoze cyane nitwa Scovia Mutesi ni byiza ko nubwa mbere mbonye abanyamakuru bamfotora sinzi niba bari bworoherwe no kuza kubona isura yanjye ubusanzwe menyereye ko dufotora abandi uyu munsi rero ndishimira ko muri iki gitaramo tuzatarama tukizihirwa ndi umuyobozi w'ikinyamakuru mama urwa Gasabo Scovia Fashion Shop twifuza ko abantu baba bari muri iki gitaramo bambaye neza baberewe twidagaduye hanyuma tukazanywa mu rugero gutera inkunga iki gitaramo ni gushyigikira uwo ari we wese mu buryo bwe kandi ndi buvuge ngo ku bihangano byacu bwite bitarimo iby'abandi twatiye abari aha kuri pano bose rero nkurikije uko numvishe bavuga barankeneye kuko ndi umwe mu bafite impamvu yo kumenyekanisha ibyo bakora ndabashimiye ni mu nyoboka arakoze cyane Scovia aka kubanza gushimira cyusa kuba agiye kuduha conseil nyuma y'imyaka irenga itandatu ari mu muziki ni igitaramo cye bwite agiye gukora nashaka kumubaza igitaramo cyise Migabo Live Concert abantu baribaza se hari indirimbo nyinshi zaririmba ese wenda bishobora kuzaranya noneho duhaye na album yitwa Migabo inyuma y'uko tuzaba tubonye igitaramo cyangwa bizarangira aho ngaho ariko se birashoboka ko twabona ni album yitwa Migabo wenda umuntu akazaza aniteguye no kuzagura ama CD
hanyuma icyo nashakaga kubaza muyoboke hari ukuganiriza umuntu ukumva arabyumva ko ashaka ko yakora konser ariko se mumuganira mu minsi ya mbere wabonaga byumva ko yakora igitaramo cye bwite hanyuma kuri Little Joel umwaka ushize nibwo wamuritse album yawe hashize amezi menshi n'andirimbo nshya tubona zawe bwite hari n'amakuru avuga ko ushobora gukora kuri album yawe nshya sinzi niba ibyo byaba bihari ese urateganyiriza iki abafana bawe urakoze murakoze iki gitaramo nakise Migabo Live Concert bitewe n'indirimbo nahimbye yitwa Migabo Migabo ni indirimbo nahimbye mpimbira umukuru w'igihugu intore zirusha ishinka ntambwe impamvu nayise Migabo Live Concert nkabishyira no ku itariki 8 z'ukwa gatandatu nuko hazaba habura iminsi mikeya tukagwa mu nka n'umusanzu wanjye rero nk'umuntu wo gushimira imyaka 30 cyane ko njyewe yanyoboye neza nishyuriwe n'igihugu kuva muri secondaire kugeza ndangije université rero numvaga ngomba kumwitura nkamuhimbira indirimbo nkanakora n'igitaramo cyo kumushimira niyo mpamvu nayise igitaramo nakise Migabo Live Concert kuri album ntago navuga ngo nzaza muri concert mfite amasede cyane ko muri iki gihe nta muntu ukere ukizana amasede ngo bagure ibintu byose bisigaye biri kuri digital ahubwo nyuma ya concert nzashyira hanze album ebyiri cyarimwe album ya mbere izitwa Migabo ya kabiri izitwa Muvumwa Amata rero ni muri ubwo buryo rero ntago ku munsi wa concert nzazana amasede oya nyuma ahubwo ya concert nzashyira hanze album ebyiri cyarimwe urakoze ikibazo gikurikira ni Alex Jambe ku Nyarwanda arabaza ati kubibwira umuntu yahise abyumva yego yahise abyumva kubera ko niyo mpamvu turi hano iyo atabyumva yenda twari kuba twarabiteye ipine nakubwira nti cyusa busanzwe n'inshuti yanjye n'umuntu tubana umunsi ku munsi ngira ngo abajye bajya mu bitaramo nuko tuba turi hamwe n'inshuti yanjye so kubimubwira rero nuko nabonaga nawe byari bikwiye buryo umuhanzi araririmba akabona indirimbo nziza abantu bakazikunda ariko ntabwo bategura ibitaramo ntabwo yabikora byose icyarimwe abakeneye wa muntu w'uburi iruhande kandi numva ko atari kubyanga kuko ni ibintu mazemo imyaka irenga 10 na ntegura ibitaramo mugenzi wanjye ntagakunda kujya imbere ya kamera fiacre cyane najyaga mwita ngo ni bubu muri gospel kuko bubu yateguraga sacyura so yateguraga gospel concert hamwe na gakondo so tuza guhuza ingufu rero kugira ngo tujye tubikorana byose namugeje igitekerezo nk'uko nababwiye mbere tujya kureba cyusa tumuhamagaye dusanga nawe yabitekerezaga ariko ariko abaza yibaza nawe ati nabihera he kuko ni umuririmbyi araririmba akajya muri studio akakora ibitaramo ariko kugira ngo ategure igitaramo cye nk'iki ngiki nk'uko nababwiye ibasa nk'aho aba yimariye n'umuziki nk'uko nababwiye kare ni igitaramo cye nubwo abahanzi bageze baza kumutera ingabo mu bitugu ariko kiba ari igitaramo cyo nabimubwira byakira neza Murakoze cyane imperuka gusohora album umwaka ushize mu kwa mbere murakoze mu kwa 12 uyu mwaka uyu mwaka kuri jyewe nawugeneye His Excellence kubera hari indirimbo namuteguriye ngiye gusohora vuba ikwa mukota
hanyuma album ya kabiri nayo ndi kuyikoraho ariko mu by'ukuri sinzi igihe nzayirangiriza naba ngiye kubeshya merci oya karuko kandi wumva ko tugomba kugerera neza cyane itarabaho mukota iri mu nzira vuba aha ngaha byiza cyane so kubaza dufata ibibazo nka bitanu kugira ngo dukoreshe umwanya neza murakoze nitwa Jean Paul nkora kuri Alpha Radio ikibazo cyanjye kijyanye n'abagenzi banjye tumaze igihe tujya mu bitaramo byinshi hakabaho ikibazo cy'imyinjirire kora ko mu myidagaduro abanyamakuru uko buri munsi bishira bagenda biyongera ugasanga bamwe barahageze kubera ko bazwi bahawe opportunity zo kwinjira abandi barahageze ntibabona uburyo bwo kwinjira muri showbiz byo bikunda kubaho cyane turashaka kubabaza ku kibazo kijyanye n'umutekano w'imyinjire yabo ikindi n'uburyo bazakoramo akazi kabo muri live concert akenshi hari igihe mukoramo live recording ku buryo nk'abantu bakoresha YouTube ugasanga nta buryo bafite kuko bashakamo content yabo mu mitegurire noneho no ku bijyanye n'umutekano w'ababawunsa azatubarize hari ukuntu tujya tugera gutyo hajya nko gufotora ukabona kamera yawe barayihutaje da nabyo mutubwire ukuntu tuzakoramo kugira ngo ibintu byacu tuzatangariza abanyarwanda nyuma y'igitaramo bizaba bisa neza ariko harimo ibyo twabanje gukora kugira ngo aze kubabwira ibyo azakoramo ndani Jean Paul avuze yuko abanyamakuru babaye benshi aya ntabwo ndi bwemere kumwese muri abanyamakuru kuko harimo n'aba social media influencer kandi tukorana nabo ntabwo ari umunyamakuru icyo nababwira rero abanyamakuru mwaje hano muhagarare ibinyamakuru byanyu mwese mwemerewe kuzaza ariko ikijyanye n'aho muzahagarara mufotora iyo ni secretariat y'ushinzwe security kuko nk'uko muhagaze gutya muri imbere y'abantu baje mu gitaramo bishyuye ntabwo ari byo hariho pozisiyo bazabereka muzahagararamo kugira ngo mufate gere zanyu this time buri muntu wese azaza kuri content mu gitaramo cya Migabo dukeza aya mahoro dufite uyu mudendezo dufite muzaze mubibwira abanyarwanda ibyo cyose yabakoreye abaza ndibaza ko RBA ariyo ifite ntuza nini cyane izaza kuzana bicishaho live so ariko abandi muzaze ariko habemo wa mutuzo wo kutaza kubangamira umukiriya umufana wa cyusa waje aje kureba igitaramo anishyuriye so ibyo ni byo nababwira aho kujyanya pozisiyo ko muzahagarara n'iki dore bishinzwe ni gatete nawe twamuzanye aha ngaha ngira ngo akire icyo babwira ariko ikintu nongera ngo mbabwire hari ntuza muza kwiyandikaho kugira ngo tubagenere n'uburyo muzinjira n'abarabo twahamagaye ntabwo twahamagaye abantu bamwe bose twababwiye ngo baze nanone kumbwira ngo uje gukora inkuru urugero twararugendanye utaragezeho na positive utaragezeho n'ikintu na kimwe uvuga rimwe na rimwe bafata nk'abantu bije mu gitaramo nabo kuko natwe turi abantu nubwo ibitaramo biba byabaye muza kureba kwinjoyinga music ariko nta kintu ugeze nta kintu kimwe ugeze utangaza uraje urambwira uti mvuye kuri umushumba.com nakubaza se ni urugero ari ntanze sinzi n'ibibaho zisigaye ari nyinshi nakubaza se byibuze hari icyo ugeze uvuga kuri iki gitaramo ntabyo wowe waje kubera ko uzi ko ukoraho rimwe na rimwe mujye mugirana n'ikibaranga kubera yuko hari igihe uza uri n'umunyamakuru kubera ko tuziranye ariko ntahari hari igihe usanga ntahari n'agatete atakuzi ariko wimweretse n'aya bajya ariko sivuga ndavuga ubundi tata elementi ariko ntabwo twafata abanyamakuru bose n'abo muhinzi n'ubworozi ariko nibaza ko bazaza yarayaje nabo bazaza ariko baze bafite n'iyo karite y'umunyamakuru so turaza gutanga rero lisiti muze kuyandika kugira ngo bizatworohere murakoze cyane
Via Fashion Shop. Arakoze cyane aho ntandukaniye n'izindi fashion aguteze interview. Harya sinumvisha umuntu uzengahara? Robert. Arakoze cyane. Umwihariko wa Scovia Fashion ugomba kuba hari byanga bikunda nkuko nanjye ndi hano mfite umwihariko. Byanga bikunda ntandukanye n'undi uri hano. Ari nayo mpamvu ndi kuri pano uri kuri kamera. Urumva ko hari mitandukanire. Cabana nibyo. Eh wowe ukabura uri umukozi genda chef. Yego. Itandukaniro rihari kuri Scovia Fashion nuko ubusanzwe tumenyereye ko fashion ziza abantu bazisangaho zikorera ku mazu runaka muri ibi bitaramo bitandukanye. Iki ntabwo ari cyo cya mbere ndiwe nitabiriye. Nge ntabwo namamaza izina gusa, nzana na produwe. Iyo nazanye rero imyambaro hariyo mba mfite, hari amabara wigeze kuvuga. Nge nk'umunyamakuru urabizi ko ntashobora kwerura ngo mvuge ngo naya, ariko hari amabara nk'ubururu, mutuku, mukara, tugashyiraho ibirango bitewe n'ukuntu wabyutse umeze. Ayo nayo turayafite bene nk'uko. Urumva ubundi uvuga inkuru ku buryo yumvwa n'uri ku rwego rwo kuyumva, si ngombwa kuyivuga. Izo nazo zirahari, ariko iby'umwihariko turanga ko umuntu urabona nka muyoboke ukuntu agize atyo na Cyusa akaba agize. Birasaba ko rero hari umutayeri uzaba uhari agafata ibipimo neza, nyuma y'iminsi ngahe agashaka umuntu wihuta akagusanga aho urudataye akazi. Dukora cyane mu masaha menshi kandi tugamije gutera imbere. Niwo mwihariko uhari, niba guha ishati ugasanga hatariho iryo zina Scovia Fashion, ahantu hatabonwa na buri wese usibye wewe wayiyishyuriye, kuko sinya nkunda abantu bavumba umwenda wiguriye. Nubona utariho uzamenye ko wawugurishije atawukuye iwanjye. Byanga bikunda rero hariho ariko abatangiye kuza bazaseruka, nubareba uzajya ubona akeye ujye umenya ko ariho yanyuze. Batangiye kuza kugira ngo tuzaze mu gitaramo dukeye. Waba ufite ikindi wambaza? Birarangiye. Murakoze cyane. Yambajije ngo ntabwo hamenyere ko umuproducer aririmba, ariko njye iyo niyo tandikaniro ryanjye, nuko ndi umuproducer ariko nkanaririmba kandi gakondo, indirimbo z'umuco. So ni umwihariko. Performance yanjye sinavuga uko iteguye, kuko ubwo naba mvuze naba nsa nkaho mpise mvuga ibintu abantu bazabona, ariko iteguye neza cyane. Okay. Alex. Mwongereho gatoya, uyu ni umuhanzi wize ku Nyundo, wize umuziki, yabaye na Miss ku Nyundo wa mbere. So rero ngira ngo abize ku Nyundo mujya mubona performance zawe. Subije icyo ariko icyo wambaje nakibagiwe tu. Nabarije abantu baza mu bitaramo byacu. Niba nkunda gakondo nje mu gitaramo cya Cyusa, aribwo bwa mbere nje mu gitaramo, dutekereza no kubana wenda baje mu Rwanda bwa mbere. Nkagira mu gitaramo saa kumi n'imwe kigatangira saa tatu z'ijoro, aribwo umuhanzi wa mbere ajya kuri stage. Uburyo bwo kwinjira, tugira mu bitaramo ugasanga umuntu ushyitike y'ibihumbi 200, mwavuze ko wenda azafite bottle ya champagne ntayihari, cyangwa se wenda muzanye ibisindisha, wenda umuntu atanywa inzoga. Ikindi
kwinjira kw'abantu hari giye bizamo akavuyo ugasanga umuntu waje mu gitaramo atwaye iyo shusho nka ariyo shusho y'ibitaramo tumenye ibyo byo mu Rwanda byose reka tuvuge ibyiza kubera yuko turabifite byinshi reka mere ko cyo kwinjira kw'abantu yahagera yaguzita cyo gusanga na kareme ari ariho yicaye twakoranye n'iya kampani ubona iTech ngira ngo abaguza amatike mwabibonye uragura itike ikakwereka table yawe ndabara ba VIP ikakwereka na seat yawe so uzaba ufite itike nazinjira avuga ati ndi kuri table 10 seat 3 bizaba byoroshye cyane muri iki gihe abafite VIP itike zabo nazo ngira ngo zarakwereka aho uzaba wicaye ko zitandukanye n'izaba VIP zo kuri table ndetse na regular inyuma ibyo abafite amatike bazajya we wenyine azajya yirebaho bamwereka agomba kwicara mu gihe amatike asanga asa naho asa yose cyane no twa ni uburyo iTech yadufashije ndetse nayishimira cyane kugira ngo dutandukanye ya matike itike yawe ufite unayereke babana ba Kigali protocol ndetse n'aba bashinzwe umutekano wa Bonsa wa Gatete kugira ngo bone bakwicaze neza mu mahoro winjiye hanyuma ikijyanye n'amasaha amasaha buri ya rimwe na rimwe njya mbibwira mwebwe na itangazamakuru muri bwire n'abaza mu bitaramo turavuga ngo muze saa 12 akaza saa 1 mwebwe nibibabwira mukabwira igitaramo cyatangiye ndi mufotora intebe gusa mwabwira igitaramo cyaratangira kandi umuhanzi yahageze abanzi bahari sometimes rimwe na rimwe musanga namwe mutiza umurindi w'abantu ndabwo itangaza makuru mwe mutangaza birimo kubabera umuhanzi yahageze abanzi barahari ariko this time nubwo abafana tubabwira ngo muzaze kare isaha twashyizeho nicyo gihe igitaramo kizatangirira dufite abaha yagira ngo gutangira kwinjira batatangira saa 11 saa 12 saa 1 umuhanzi azabageza kuri stage atangira kuririmba ibyo twabikoze kubera yuko haba harimo abantu bangana nk'amwe cyangwa harimo abatekinisiye b'ibyuma gusa tuzatangira kubera yuko uzaba urimo azaba yabyishyuriye kandi yaziye ku isaha so ndumva ari ibyo ngibyo murakoze dusigaje ibibazo bibiri hano okay twagiye wambajije uti dusanzwe tukumenyereye mu bukwe wambajije uti dusanzwe tukumenyereye mu bukwe no gutarama ahandi nka cyusa n'inkera ati ubu noneho bitandukanye bite ubu sinzi nimba uri kugenda usoma n'icyusa n'inganzo ngari urumva inganzo ngari n'itorero nabayimo mbere yuko ntangira kuririmba byonyine twakoze umukino duhuriyeho turi babiri rero urumva muzaba ibyo ntigeze mba hambere maze amezi atanu mbyitegura nizeye ko muzabona ibyo mbahishiye kandi muzanyurwa nabyo ndabizi neza ndetse n'ubutwari umubyeyi wacu perezida wa repubulika y'u rwanda ese nyuma yayo hari indirimbo yihariye wateguye ku matora icya kabiri mu guhitamo Chris Knight ndetse na Rutijore ndetse n'umubyeyi Maria Yohana wagendeye kuki mu kubahitamo ugendeye no ku bandi bahanzi basanzwe bari muri gakondo ese murakoze indirimbo yo irahari ariko urabona gutegura igitaramo ntabwo byoroshye repetition abaterankunga uba wirukanka ntabwo biba ubutuje kuba nzayishyira hanze nzabimenya nyuma y'igitaramo naho line up kuyihitamo ni ibintu byoroshye cyane nawe uhita ubibona nashatse kuneza ingeri zose Chris Knight ni umuhanzi mushya muri gakondo akwiye kwereka abanyarwanda yuko ashoboye kandi njyewe nkunda umuntu ukizamuka akora gakondo rwose biramfasha kuko nanjye kugira ngo ngere aha hari bakuru banjye banzamuye kuko ndibuka kera ntangira kuririmba naririmbaga inyuma ya mama Cecile Kayirebwa nyuma ngezaho nanjye mu muhanzi ku giti cyanjye ni muri ubwo buryo rero yaje muri iki gitaramo kugira ngo agaragaze impano afite kandi arayifite pe n'umuririmbyi mwiza Ruti we birazwi aririmba gakondo neza ni umwe mu rubyiruko ruririmba gakondo
afite impano ihambaye muri gakondo njyewe intumbero yanjye n'igihe nzabona nibura dufite nk'abahanzi icumi cyangwa makumyabiri baririmba gakondo kandi twese turi bato kuko iyo urebye neza ubona ko abatonto bacu n'abatante bacu barimo barakura barimo barabyina bavamo rero tubonye amaraso mashya ari kuririmba gakondo njye byashimisha niyo nicyo cyifuzo cyanjye ku buryo nko muri 2030 twaba turi nk'abahanzi makumyabiri batoya baririmba gakondo ndabishimira cyane ruti tujya twaranabiganiraga nkamubwira ati woka uririmba neza urakajya ruti undi ukuntu uririmba fura data ni ukuri nkundi iyo umuntu ari mutoya agakora gakondo kandi akayikora neza inganzo ngari kuzihitamo byo ni ntabwo byigeze bi nkitangira gutekereza igitekerezo cyo gukora gakondo gukora konseri abandi banje mu mutwe ni inganzo ngari inganzo ngari sinatinya kuvuga ko ari ryo torero rya mbere mu Rwanda bafite igikombe cy'isi bafite ibigwi byinshi mu makompetisiyo yabayeho mu Rwanda nibo bakegukanye bafite ubuhanga mwarababonye muri bar bakoze neza rero kuba twahuza imbaraga tukereka icyiza abanyarwanda nabitekereje byihuta bamba hafi ndacyababamo nubwo bwose wenda ntagihorana nabo umunsi ku munsi ariko ni abantu nkorana nabo iteka ryose n'ikindi ni uburyo bwo kugira ngo abazaza kureba batazumva kuririmba gusa ukundi mudiho nawe abona inganzo ngari zibyina intore bahamiriza abakobwa bashayaya ntekereza ko ngufumije ikibazo kimwe na Brenna kimwe kugira ngo tuhite dusoza press conference turabifatira icyarimwe thank you so much nitwa Pacifique the entertainer apotre ubu ndashaka kubaza ikibazo cyusa migabo umuntu arenze kuri icumi igiye kuza imyaka itanu iriho kubera iki uyu munsi wa none nyuma y'iyo myaka yose nyuma yaho wagiye usohora n'indirimbo zitandukanye aniheruka yitwa isengesho umaze ukwezi kurengaho ni urugendo rwari rumeze rute kuvuga ngo reka mitemo ino ndirimbo nyamara warasohoye nyinshi niyo nziza ufite impamvu wenda wayikomojeho ariko by'umwihariko ni urugendo rwari rumeze rute rumazeho muri gakondo harimo gakondo irimo iravahehe ntikizahehe mu mbonezakure hanyuma manager muyoboke mukorana na manager wawe ni umujyanama turakoze nitwa Mobline ndo social media influencer nge nje kubaza ikibazo bibiri kugira ngo nihute cyusa kuba kuri line up yawe y'abaperforma ufiteho ruti twabonye ruti igitaramo yakoze i Rusororo umwaka ushize akaba ari umuhanzi wakoze igitaramo kiri successful kuriya gitusha ku mitima y'abantu benshi bakunda injyana gakondo ukaba umufite kuri line up wumva nta challenge ufite kuba uzasoza gukora main artist mu gitaramo gihari wumva nta challenge nini wihaye mu gihe yabanzaho ukajyaho wumva ibyo bintu bidashobora kugukoma mu nkokora secondly ese ikibazo nashaka kubaza na icyo ruti ariko nawe reka gikubaze kuko uri muri movement ya gakondo abantu bakuzi bazi cyusa wigeze no kugira akantu ko gutrendinga harashya njye namenye cyusa bwa mbere hari trend yabaye kugeza kuri uyu munsi utekereza yuko izina cyusa muri gakondo uribona he nko mu myaka icumi iri imbere uyu munsi ugiye gukora igitaramo yego ariko utekereza yuko challenge abahanzi ba gakondo bahura nazo kuba abantu benshi muri media badafata gakondo nk'uko basupporting izindi njyana ni ibintu bikunda kubaho ubona mu myaka icumi iri imbere gakondo uyibona he tugifite n'abahanzi bakeya binatewe n'uko n'abantu benshi bakifata nk'injyana igomba gukorwa n'abantu bamwe na bamwe thank you hari icya mbere na hera ku cya kabiri icya mbere tuzi kwita icya ruti icyiza cyo muri gakondo
umufana umwe abari umufana w'undi buriya nta mashyaka tugira usanga umuntu ukunda Ruti akunda Cyusa akunda Masamba akunda Jules Sentore akunda Muyango twebwe dufana injyana kuba Ruti yarakoze igitaramo cyiza ni byiza rwose narakibonye ni cyiza ariko nanjye ndashoboye abantu mbona mu bitaramo ntekereza ko nta n'umwe udataha yabize ibyuya bitewe n'uko yabyinnye ndashoboye kuba yabanza nkakurikira nta kibazo cyane ko mfite abafana banjye nyine tubahuriyeho muri gakondo ntabwo tugira amashyaka ngo ngiye ngo ndi timu runaka ngo ni ngo ni timu runaka dufite uburyo twunze ubumwe dufana injyana ntabwo dufana umuntu harya ikindi ni yabajije kubera iki indirimbo imaze imyaka itanu kuri YouTube wayihisemo impamvu mpisemo kuyishyira hanze igitaramo Migabo Live Concert ntabwo ngiye kwerekana indirimbo oya ahubwo ngiye kwerekana uwo nahimbye Migabo nayihimbye 2019 ariko nshyize hanze igitaramo gisingizwa uwo Migabo naririmbaga hari impamvu kandi mwese murayizi si ngombwa ngo tuvuge kandi ni imwe mu ndirimbo nahimbye zuje ubuhanga mvanye mu mutwe wanjye ni ukurikiye ikinyarwanda kirimo harimo ikiboneza mvugo cyiza niyo mpamvu rero iri mu ndirimbo ngewe ku giti cyanjye nkunda kandi nahimbye wenda ubajije abandi ashobora kukubwira iyindi ariko Migabo ni imwe mu ndirimbo nkunda mu ndirimbo nakoze hari uwarumbajije mu myaka ngo itanu uko tubona gakondo njye uko mbona gakondo mu myaka itanu bizaba ari byiza kubera iki hari urugendo runini cyane ubaze nk'imyaka itanu ishize aho gakondo yari iri naho ubona ubu byari bigoye kuba watekereza ko umuhanzi wa gakondo ashobora kuririmba akuzuza arena ubwo ndavuga itorero mwarabibonye mu nganzo ngari ko bujuje hariya abahanzi bose ba gakondo bakoze igitaramo ahantu hose haruzura bivuga ngo iki rero abanyarwanda bakunda gakondo yabo ahubwo wenda mwebwe abanyamakuru ni mwebwe mutabibasangisha mudufashe ahubwo iyo njyana igere ku banyarwanda bo bayigenerwa kuko abanyarwanda bakunda gakondo yabo murakoze mu myaka itanu ndabizi neza ko tuzaba twabonye abandi bahanzi barenga icumi bose baririmba gakondo kuko muri gakondo biragaragara ko harimo ubushobozi no gutera imbere icya nyuma ni Alex yabajije mukorana gute inshuti manager cyangwa umuntu kuri hafi Alex icya mbere ni inshuti yanjye ubu ngubu twakoranye kubera iki gitaramo ntawamenya dushobora no kuzakomezanya no mu bindi bitaramo biri imbere cyangwa se akanambera n'umujyanama ntawuvumira itararenga ariko ubu nicaye aha turi gukorana muri iki gitaramo ariko ntawamenya na nyuma y'igitaramo twakomezanya n'ibindi bitaramo yesu murakoze cyane twiteguye kuzamura umuco tukawugeza kure kuko mu Migabo dufite nk'uko Migabo Concert hari umuco w'umuco wacu ugomba kuganza ukagaragara umwe wese akawumenya rero Cyusa twaragushimiye kuduha agaciro kudutekerezaho byatweretse koko inganzo ngari nk'uko nawe yihanganye ikaba ngari dukomeje umurego
imihigo yakomejwe kandi buzazinduke ngo abanyarwanda babwire bazazinduke turi tayari ibintu byose bimeze neza murakoze. Ndabashimiye ko dukoze press conference nziza, nanashimira n'abanyamakuru ko mwabajije ibibazo by'ingirakamaro. Hari igihe wumva nk'umunyamakuru akubajije nk'ikibazo ukibaza uburyo kitanahuye nawe n'ibyo murimo, ariko rwose mwakoze akazi kanyu mu buryo bw'ubunyamwuga. Ndashimira cyane abaterankunga yuko baduteye inkunga, kandi ntekereza ko no mu bindi bitaramo uzakomeza gutera inkunga abandi bahanze. Nanashimira cyane Abanyarwanda kuko atari mwebwe ntabwo twaba turi hano. Turi hano ku bwanyu, muramutse mutaje mu gitaramo cyanjye ntekereza ko kitaba. Ndabashimira cyane, nshimira abamaze kugura amatike kandi mukomeze kugura amatike atarashira. Tugira umuco wo kugura kare, atari ukugura ku munsi wa nyuma amatike ukabona arashize mugatangira gushakisha uburyo mwaza mu nzira z'ubusamo. Tugure kare ubundi muze. Mbijeje ko uzabona igitaramo cyiza. Nongere nsubiremo, umuntu utazaryoherwa n'igitaramo njyewe nzamusubira. Don't choose live.